Tubabwire ko indangamuntu ari pirate. Things say they wise. Ahubwo ako kantu tugomba ku Mwebwe se muri bande? Ahubwo wowe urinde wa kidogo, wumva ukuntu wubahuka abantu. Ari njye nawe, ninde uri gutukanira ku muryango wundi? Nimuzi ko ndi mu rugo? Ako kado, wararezwe wowe? Ubundi uzi abo turiho? Nyine niyo mpamvu nshaka kubamenya. Twebwe turi abapolisi. Kubivuga nkanga se murya abantu? Kuko umuntu uri gushaka kuzana amagambo menshi. Abapolisi se muje gukora iki hano aya masaha? Tuje gufata papa wawe, nawe urakomeza ikinyabupfura gike, urajyana nawe. Ngaho namwe nimumbwire icyo kinyabupfura gike mbagaragarije. Urabimenya uri mu mapingu. Ubu n'umwana nakigira nabi arafungwa. Papa ko nta cyaha ajya akora? Ubu nimubeshyira mwe abagabo mwe. Urabona turi injiji ishaka do? Ntabwo muri injiji, ahubwo muri injajwa. Kugira ngo tukwemeze, noneho tugiye no kwita tumufunga. Mwaba mwikozeho, reka mbabwize ukuri. Ariko wacyana, twebwe uri kubwira ngo twaba twikozeho? Aha reka mbareke. Ariko ibyana byo mu cyaro byibonyemo iki we? Ese kiri kudutera ubwoba cyawe? Araturisha inka se, ihene? Aradushumuriza imbwa se? Aratugira iki? Ibyo ntabyo yabakorera, ahubwo arabarenza ku biryo bagire dessert.